Aka gacupa ntaramenye ibyiza byako. Nabonaga abandi bagabo bahuje urugwiro mu gitondo nabona nibo batanze abandi ku murimo. Ariko ni sawa nanjye nk'iyo ndi guponda gutya rwose. Nagatege. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba kandi entertainment. Ubushize twari twabigishije, twari twaberetse uburyo twakora irindazi rimeze neza. Ryari indazi ry'ukuntu rifite icyanga risa neza. Ariko uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo twakora capati nziza. Ya capati wategurira umuntu na ubwo akabona yuko kabisa ari capati igaragara neza kandi iryoshye. Tugiye gutangira mbereka ibi byose biri aha nibyo twifashisha kugira ngo dukore ya capati mbabwira nyine nziza imeze neza. Ya capati ujya ubona kuri alimentation cyangwa se n'ahandi hantu ukabona urifuza kuyikora. Uyu munsi nibyo tugiye kureba uburyo nawe wabikora. Turabanza dufate izi puwaro. Puwaro urabanza ugakataho izi nini ukazikuraho. Urafata ujya ukata udupuwaro duto duto cyane, kuko iyo puwaro uyigize nini ikajya muri capati mu gihe cyo kuzisunika capati iracika. Ngaho rero murabona puwaro zacu tumaze kuzikata. Turafata ibasi isukuye neza dushyiremo za puwaro zacu tumaze gukatamo duto dutoya. Puwaro zagezemo. Igikurikiyeho ifarini ni ibiro bibiri. Uyisukamo nimba nta yindi ufite irengaho, ntabwo iyi ngiyo uri buyimariremo. Urasigamo nkeya yo kugira ngo araza kubereka iyi ngiyi nkeya isigayeho igenda ikora. Uyu ni umunyu. Umunyu mukeya kabisa. Wapima gutya nawe ukabibona nyine, urabona ni ibintu bigaragara. Ukawushyiramo. Tugafata amagi yacu mu biro bibiri, ntabwo urenza amagi abiri. Amagi iyo abayemo menshi nayo nta mwimerere wa capati wavuga mwiza cyane, ntabwo urenza abiri. Mwibutse aya magi uyashyiramo utarashyiramo amazi cyangwa se amata. Turafata amata. Aya mata ni igice cya litiro. Ibintu nkubwira byose ubifate mu mutwe nuko bikurikirana n'ingano yabyo biraza kudufasha kumenya icyo turi kwiga vuba. Amata igice cya litiro nyamariyemo yose nyashyizemo. Igikurikiye turafata amazi. Ntabwo wakora capati itagira amazi, ntabwo byaba ari sawa. Nta mwimerere nyine wa capati wavuga nyine yabifite. Turafata rero no ku mazi. Aha tumaze gushyiramo igice cya litiro cy'amata. Turafata igikombe cy'amazi ushyiremo. Igice murabona aho kigera. Ibi byose bimaze kugeramo, haraburamo ikintu
kimwe haraburamo chapamandazi chapamandazi turayifungura uri kubona uko ingana ntabwo uyishyiramo yose ugereranya ugabanyijemo kabiri mu biro bibiri twashyizemo hano ugabanyamo kabiri chapamandazi ukabari bishyiramo ona hamasubiyemo kimwe cya kabiri cyayo bo ubu ngubu nimba wakurikiranye neza hano twabanjemo za poro zacu zikase duto dutoya dushyiramo ibiro bibiri by'ifarini dusigazaho ya yindi nkeya nababwiye ko ingi ndaza kubereka aho ikoreshwa dushyiramo amagi abiri dushyiramo igice cya litiro y'amata dushyiramo igikombe n'igice by'amazi ubigikurikiyeho ni uburyo wavanga ibi bintu byose bikabyara igipombo turatangira ufata ka gafarini kacu twasigaje hano kongereho dukomeze duponde urongera ugafata kuri ya farini twasize hano mu buryo bwo kugira ngo igipondo kitaba kiri kugufata ku ntoki kitagufata ku ntoki urafata agafarini ugashyire ku ntoki ugakarabe kuko ntabwo waponda ifarini iri kugufata ku ntoki usaba ya mbere ubanza uyikureho hanyuma ukomeze uponde ari nako igipondo ugenda ukegura no munsi ntabwo upondera hejuru gusa urengura munsi ukegura nticyafashe ku ibase ukagikuraho ugakomeza ugaponda ubungubu aho bigeze igipondo nagiponze ndabona kitakiri kumfata ku ntoki kuba kitakigufata ku ntoki ni ikimenyetso kigaragara yuko igipondo cyawe uri gukora cyageze ku musozo wamaze gukinoza igikurikiyeho iki gipondo tumaze guponda kikaba kinoze twabonye ibyo twavanzemo byose igikurikiye ni ukumenya uburyo havamo capati ese iki gipondo kimeze gutya kiravamo ya capati tubona irambuye nk'iy'isahane gute ubu nicyo kintu tugiye kureba nukurikirana iyi videwo neza urahava rwose ukora capati ku buryo nta n'umuntu wabyumva yuko ari ibintu wize umunsi umwe cyangwa se ari videwo imwe urebye kandi mbibutsa ntago ari ibi gusa ushize twabanje amandazi nabibabwiye dukurikijeho capati tuzagenda dukurikizaho n'ibindi sambusa z'ubwoko bwose mbese buri kintu cyose waba uzi kiva mu ifarini tuzabigisha gukora snacks zitandukanye akazi k'ibi byose kararangiye tugiye kubikuraho dusigarane ikintu kimwe ubu kigezweho gukoreshwa ni iki gikoresho cyonyine ibindi byose nta kintu kiri bujyemo ndabanza mfate agafarini gakeya nanyanyagiza aha ngaha ngiye kurambika cya gipondo cyacu sinayiravaho
urabibona rero ko igipfundo cyacu kimaze kumera. Turimo turakiringaniza kugira ngo tubone uko dukata aho igipfundo cyacu kigeze. Kigeze ku musozo, ubu ngubu kiri hafi kuribwa. Kagafu twashyize hano. Igenda itakaza karite. Ubu ya nkoni yahoze iri hano kwa ya meza tutaramenya ngo igiye gukora iki, ubu akazi kayo nibwo kagezweho. Turafata capati imwe, iyi capati tugiye kuyisunika akangaka kangana gutya, tugiye kugasunika kavemo uruziga runini, mbese nk'uko ubona capati. Urafata kuri ka gafarini kacu twasigaje, mwabonye ko aka gafarini ni ingirakamaro cyane kugasigaza. Aha ngaha urabanza hagafu, banza ugire gutya. Iyi fu wenda impamvu nyishyize ushobora kuba utazi impamvu yayo, ariko nicyo kintu ngiye kugusobanurira. Iyi fu nuko ngo ninshyira hano ngo nta ndi nasize ifu, ndafata iyi nkoni sunike gutya. Wabonye akamaro ka yafu? Iyo uri gusunika capati gutya, inofu ntabwo ituma capati ifata ku meza. Nakomeje kugenda mureba ukuntu ino capati nagiye nyitwara, nabanje ifu hasi kugira ngo nimba ndi gusunika idafata ku meza, ngenda nanayubura gutya kugira ngo yafu igaruke hejuru, hanyuma ninshyiraho ino nkoni zisunika nayo itaza gufataho. Nizere ko wenda icyo twese tucyumvishe neza, kandi hari n'ikintu tumva neza, nababwiye nimero yacu ni 0786635499. Reka dukomeze. Ntabwo ari ibi gusa, ntabwo biba bihagije, umenya n'uko ugenda mu maboko yawe. Capati uri gusunika ni wowe uyikontorora, ugasunika hano yagororoka ukagira utya, genda ugira utya. Ubu hano capati yacu turayisoje kuyisunika. Nababwiye ko ukata udupuwaro dutoya, nari nabizirikanye ko ndi bubiberekere hano impamvu y'udupuwaro dutoya. Iyo uri gusunika gutya hakaba harimo za puwaro nini, capati iracika. Twabikurikiranye kigezweho, noneho ni gute wayiteka ikaryoha igasa neza.
ubu noneho ngiye kubamenera ibanga ry'uburyo wayiteka ikaza isa neza ikaza iryoshye. Aya ni amavuta nafata kirushe, nicyo ndi bwifashishe mu guteka iyi capati. Nifashisha n'iyi foke, byose turagenda tureba uburyo bikorwa. Nimba ari gaz uri gukoresha, nagukoresha umuriro mwinshi cyangwa se mukeya, ni wa muriro uri hagati na hagati, ukirinda ko yababuka cyangwa se ikabura umuriro. Shiraho na gutyo ukumva yuko nyine ipanu yashyushye, ubushyuhe bwumva gutya. Wafata ya mafuta yacu makeya, ubanze duse nk'ababobeza ipanu. Aha turabanza ukanayigororamo ukumva uko bimeze, ubundi ukarambura ku ipanu ugatuza, ukabara amasegonda ajya kugera ku munani ikiriho gutya, harimo wa muriro uringaniye ipanu ishyushye. Hanyuma hano bigeze tukongera tugafata ya mavuta yacu, make cyane, makeya rwose, ibijojo ubonye ko ni ibijojo, capati ukayihindura. Aha naho ubara amasegonda 10 capati utarayigarura. Ngiyi rero capati yacu, urabona yuko yabonetse, urabona ko irasa neza, irasa nk'inaryoshye. Urumva rero nawe nuyikora nuyikore nka gutya uzabonere gusa. Aha turashyiraho ibindi. Capati ifite karite imeze neza, ni ukubanza twabanje dukora za zindi nkeya twasunitse bwa mbere. Ubu ngubu igikurikiyeho tugiye gusunika izindi, reka dukomeze. Gusa namwe murabibona ko mu gikoni hano cya chef bosa, ubumenyi ntabwo ari ikintu muzinginga, ikintu musabwa ni ugukurikirana gusa. Capati yacu rero twaherekare turi gukora, twatangiye ikiri ifu tuyihuza n'amazi, amata, amagi, capamandazi, dushyiramo umunyu, dushyiramo puwaro, byose bije kuvamo iyi capati turi kubona hano. Nk'uko nari nababwiye nti ukurikiranye ibi bintu neza, nawe wakora capati nziza nk'iyi gutyo, ni capati ibereye ijisho, ni capati waha umukiriya cyangwa umushyitsi ikamuryohera. So rero ntabwo isomo ry'uyu munsi rya capati naha rihereye, naha turisoreje, ariko ntabwo ari ibi gusa, tuzajya dukora n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Ubushize twakoze amandazi mwarabibonye, udukurikiyeho capati, ubutaha tugiye gukurikizaho uburyo wakora urupapuro rw'isambusa. Bizaza mu yindi episode, ni iminsi ibiri.
tukaprodinga indi episode y'isomo rikurikira kandi mwakoze gukurikirana KD Entertainment ndabashimiye ariko mukore subscribe and share kuri KD Entertainment murakoze cyane.